Reka mbasuze kandi mbifurize kugira ibihe byiza nanabaye ikaze mu rukundo rwa TETA na GAEL episode ya 18. Muraza kwihanganira ijwi ryanjye uyu munsi hari ukuntu ntameze neza kubera ikibazo cya grippe ngira ngo muri kubyumva. Gusa ariko nyine message zakomeje kuba nyinshi ngo mbaye episode ya 18 yanyu mumenye uko bimeze. Ndavuga reka nihangane nze nyiri coding uko biri nyine ubwo muraza kwihanganira ukuntu ijwi riri gusohoka. Reka nizere ko kandi mumeze neza. Duherukana ubushize bw'imodoka yari zana tona bari barimo yagonzwe n'umuntu tutamenye. Ubwo wayigonze nta wundi yari Shyaka. Naho GAEL yari yamaze kwambuka umuhanda ameze neza rwose nta kibazo afite. Ubwo nta kindi cyabaye bose bahise bajyanwa kwa muganga ariko ari indembe. Tugarutse kuri GAEL ari kwa muganga, Vika yaraje ari kumwe na TETA maze GAEL ati TETA wari wagiye hehe? TETA ati nari ndi kumwe na tona. GAEL ati naje kugushaka ndakubura, niriwe mu muhanda ngushakisha umunsi wose ariko nakubuze pe. TETA ati nari nzi yuko wandetse burundu mpitamo gushaka nyine uko ngenda. GAEL ati oya ntago nakureka. Yahise amuhobera maze ati urabizi ndagukunda. TETA ati nanjye ndagukunda rwose. Tona asameza ati GAEL ati ntago byoroshye. Vika ati ntago twajya kumureba se buriya. GAEL ati abaganga baracyari kubitaho, nari ndagerageje kubaza nyine bakambwira uko bameze, ariko nyine ndumva bishobora nyine kuba byabaye bibi cyane kurushaho kuko hashize umwanya munini. Ubwo TETA arabaza ati ese impanuka zaduteye kuko ni bwoko ki? Ye ndumva naniruhiye pereka niyicarire. TETA ahita yicara maze Vika ati none se ubundi byagenze gute wa mugani mani? GAEL ati nyine nanjye simbizi pe, nari ngiye mu kazi nyine hahandi, nuko nyimara kwambuka umuhanda numva inyuma yanjye imodoka ziragonganye. Iyo riza na tona bari barimo rero yagonzwe n'indi modoka nini yari irimo guturuka haruguru. Ahubwo nuko nyine Imana yahabaye, nanjye mba nabigendeye moda. Nabonye abantu bahuruye, nanjye ndagenda ariko nungurwa nyine no kubona riza na tona bari bari mu modoka. Vika ati nizere ko nta cyabaye ariko gikabije. GAEL ati wapi ntacyo nyine kuko nta wacitse n'igice na kimwe cy'umubiri, ariko nyine bari bameze nabi pe wagira ngo banapfuye. Vika ati no kuri Imana idufashe pe. Ariko se ubundi gute imodoka igongana n'indi we? Imwe ifite umuhanda wayigenderamo n'indi biri kugendera mu wundi, ni gute bigongana? Cyangwa iyo modoka yashatse kugonga tona nariza ku bushake? Ubwo TETA ati mureke kuvuga ibyo bintu rwose ngiye biri kuntera ubwoba. Reka dukomeze dutegereze abaganga twumve ikintu batubwira, maze iryo perereza ryanyu muze kurikomeza nyuma. Ubwo muri ako kanya Mama Liza ahita azanye na Papa Liza, maze Mama Liza ati umwana wanjye ari hehe? GAEL Liza ari hehe? Nshaka kumubona. GAEL ati tuzi uraza kumubona. Mama Liza ati nshaka kumubona kano kanya, mumbwira aho umwana wanjye ari. GAEL ati abaganga baracyari kumwitaho, natwe nyine turategereje. Papa Liza ati mada icara utuze ariko. Aramwicaza maze ati niba atapfuye nta kibazo reka dutegereze nyine twumve icyo abaganga batubwira. Ese ngo arari kumwe nandi? GAEL ati yarari kumwe na tona. Mama Liza ati ya manga ya TETA, uriya mukobwa nari mbizi yuko nta kindi kintu rwose azateza umwana wanjye uretse umwaku. Wabona Imana yashatse kumuhanira ko yihakanye nyina, none n'umwana wanjye akaba bigendeyemo. Papa Liza ati ese watoje ayo magambo yose nayiki? Mama Liza ati ntuze, umwana wanjye ameze nabi, ubu ngubu sinzi niba abasha no guhumeka ariko ngo ntuze, araramuka agize ikintu abatona azabizira. Papa Liza ati ese ubundi bajyaga hehe? Mama Liza ati si nk'ibyo byose se, tona yaramujyanye hehe koko? Vika ati Mama Liza wibishyira kuri tona kuko muri twese nta muntu n'umwe uzi aho bari bagiye muri kiriya gitondo. Niwumva yuko ari tona wari ujyanye Liza, kuko byanashoboka yuko ari Liza wari ujyanye tona. Ikindi kandi niba koko iriya manuka ari igihano nk'uko bivuze, ubwo nyine Imana yaba yashatse nyine kubahanira rimwe, kuko Liza nawe si umwere. Kandi nyine ibyo mvuga murabyumva kuko rwose hari byinshi cyane uriya mukobwa yakoze bibi. Mama Liza ahita arebana na Papa Liza maze Mama Liza ati ibyo yaba yarakoze byose umwana wanjye nibisobanuye ko yaba kwigihano cy'impanuka di. Vika ati ubundi si impanuka zose ziba ari ibihano by'Imana, wenda niko Imana yabishakaga si uko yabahannye. GAEL ati nimureke ayo magambo yose yanyu dutegereze. Papa Liza ati ubu ngubu koko kugenda birahagaze? Ese TETA warakize? TETA ati oya ariko nyine narorohewe. Papa Liza ati ariko izi mpanuka ubanza hari umuntu wazidutumye pe, ariko nyine buri kintu kiba kubera impamvu da, nta wamenya reka tureke no kubitindaho. GAEL nizere ko we na TETA mumeranye neza nta kibazo mufitanye. GAEL ati yego tumeze neza. Ubwo muganga yahise asohoka mu cyumba cy'indembe. Mama Liza ati dogiteri tubwire rwose byagenze gute? Dogiteri ati mwese muri umuryango umwe se? Papa Liza ati yego.
bariya ni abakobwa bacu, nizere yuko mwabitayeho rwose uko mushoboye. Dr. ati yego twabitayeho uko dushoboye kuko ni inshingano zacu nyine, ariko Nyagasani bose bahise barebana maze mama Liza ati ntubimbwire rwose muga, ntumbwire iyo nkuru y'incamugongo rwose sinshaka kuyumva. Papa Liza ati ariko Suza agiye kutubwira iki wacecetse aho ngaho? Dr. atakomeza utubwire. Dr. ahita ababwira ati witwa Tona rero baracyari kumwitaho kandi rwose nimugire ikibazo araza kumera neza. Ntago nyine byoroshye ariko nyine mu bushobozi dufite hari ikizere yuko Tona rwose araza kumera neza, naho witwa Liza yagejejwe hano ameze nabi cyane birenze urugero, nuko maze natwe dukora uko dushoboye nk'abantu, gusa nyine birangira Imana imukunze kuturusha. Nyagasani bisobanuye ko Liza yitabye Imana. Ubwo bose barikaze ntibabyumva neza, mama Liza arasaravuza induru, ariko n'ubundi byari byarangiye Liza yapfuye. Nta kintu kibabaza mu buzima kikanashingura umutima nko gukunda n'ukundwe, nko gukunda n'ukundwe. Ubwo amasaha yaciyeho tugaruka kuri Teta yicaye kwa muganga hanze, nuko Gael araza ati sheri dutahe. Teta ati taho ndeke. Gael ahita yicara maze ati uraguma hano se kugeza ryari ko tunakimeze nabi? Teta ati Tona ntago ari umangayikishije cyane, ahubwo hari ibintu ntari kumva neza. Maze amasaha nicaye hano nibaza niba ndi mu nzozi kuko Liza yapfuye. Gael ati yapfuye byarangiye, ntago urabyizera se? Teta ati yego rwose ngiye ndumva batubeshye. Gael ati none se ntiwamubonye yuko nyine yapfuye? Teta ati nese guhumiriza bisobanuye ko umuntu yapfuye? Ese ubundi gute babyemeje ngo yapfuye? Gael ati menya ariko nawe byagucanze, none se umuntu umutima urekiye gutera ntaba yapfuye? Teta ati buriya nawe yapfuye byarangiye disi, nese kuki Tona kiri muzima kandi bose bakoze impanuka? Gael ati rega buri wese agira igihe cyazapfiraho, impanuka nyine igomba kuba kuko Imana yabishatse, ariko ntabwo bivuze yuko nyine bose bagombaga gupfa. Ubwo Teta ati nyine Imana imuhe kuruhukira mu mahoro nubwo yashatse kudutandukanya. Mu by'ukuri sinamwangaga ku buryo nakishimira urupfu rwe, ubwo nyine Imana imwakira imuhe ijuru nk'abandi bose, kandi nyine aho agiye niba bakunda azakundwe n'uwo azakunda kuko mu isi ho rwose byaranze. Gael ati sinshaka kuba namucira urubanza ngo ntakwiye ijuru, ahubwo nyine ibyo umusabiye rwose Imana ibimuhe. Ariko nanone nyine nakubeshye ndumva umutima wanjye rwose uruhutse kuko uriya mukobwa rwose yari ikigeragezo pe, ntabwo yajyaga ava ku izima. Uzi yuko ibyabaye byose batubwira ngo ntabwo uzabyara byari ikinyoma? Teta ubwo agwa mu kantu maze ati ngo iki? Gael ati nyine Liza yaragiye abwira wa muganga umwe urimo kukwitaho ngo nyine avuge yuko utazigera ubyara, nuko amutera ubwoba. Nyine umuganga aremera duha amakuru atariyo kandi uri muzima sha, ngo kwari ukugira ngo nyine mwange ngo ntabwo ubyara. Ejo ku mugoroba nibwo nagarutse kwa muganga nje kukureba, nsanga wagiye maze wa muganga arabimbwira. Sha numva umutwe urandiye rwose ndumirwa. Teta ati ngo iki? Njye ndi muzima nzabyara? Gael ati cyane rwose uzabyara uri muzima. Teta ahita turika agaseka maze ati benga ngo ibintu biraba byiza, ukuntu narize amarira agakama nkumva nanjye nakimanika nkiyahura nkakurikira mama, naho kumbi nari muzima ngo byose ni ukubera Liza. Gael ati uriya mukobwa yari mubi cyane rwose. Teta ati ubu noneho rwose ndumva ntababajwe n'urupfu rwe, gusa nyine mbabajwe n'ababyeyi be bamureze, ariko mu by'ukuri ndishimye pe. Teta ahita amuhobera maze ati Gael ntago wabyumva, ese ubundi umuntu wari utwaye imodoka yagonganye n'iyabato nawe wamubonye? Gael ati ntago namubonye, ariko nyine nawe ari muri ibi bitaro. Ubwo Teta ati reka tujye kumureba niba uzi icyumba arimo. Gael ati ntacyo reka tugende. Bahise bagenda maze binjira mu cyumba maze babona harimo Shyaka. Gael ati Shyaka? Ubwo Teta ati yaba se kandi yabaye iki, ni we se? Gael ati simbizi niba ari we. Shyaka afungura amaso maze ati Gael nawe na Teta rero nizere ko mumeze neza. Teta ati yego tumeze neza rwose Shyaka, none se kandi we byagenze gute ko uri hano? Shyaka ati ninjye wagonze imodoka ya Tona na Liza bari barimo. Ubwo Teta ati ngo iki? Wabikoze se ubwo ugamije iki? Nta nubwo ari impanuka kumbi, wari wabagonze ku bushake bishaka? Ubwo waba uzi ibibazo wateje, wari ugiye gutuma mbura umuvandimwe wanjye kandi ariwe muryango wonyine ngira. Uzi ko watumye kwa Liza babura umwana wabo se? Gael reka tugende rwose ngiye ndumva mbabaye.
Shyaka ati ni ukuri birababaje pe. Teta ariko reka nkubwize ukuri nkubwire n'impamvu nabikoze. Teta ati impamvu ituma ushaka kwica abantu ubwo ni iyihe? Shyaka ati ko nemeye se ngashyira ubuzima bwanjye mu bibazo kubera byo. Urabizi neza yuko nta cyiza arizo yakwifurizaga, kuko ubona umeze neza na Gael rwose byamuteraga ikibazo. Ndabizi yuko mutabizi, ariko imodoka yakugonze ni yari yatumwe na Liza. Nyagasani ubwo Teta na Gael bahise barebana maze Teta ati ubizi gute se Shyaka? Shyaka ati nyine ndabizi neza kuko nabaga nkurikiranira hafi ibintu byose, ndetse yabonye udapfuye maze ahitamo gutegeka umuganga ngo avuge yuko utabyara kugira ngo Gael akwange. Ubwo kandi yaje gusanga icyo ngicyo atari ikintu cyabatandukanya, aravuga ngo mwese mugomba kubura Gael. Ubwo yabipanze neza nyine we na Tunu ukuntu bazagonga Gael, rero byari kuba uyu munsi. Ubwo Gael yambukaga umuhanda bari guhita nyine bamugonga, ndetse kandi byagombaga no kuba nuko nari mbizi nabaye hafi. Imodoka nari ndimo rero nahise nyigongesha iyabo, nuko nyine byagenze. Gael na Teta ubwo bose barumeye maze Gael ati ni ngiye kumbe bagombaga gupfa? Shyaka ati cyane rwose, ngo nyine yashakaga yuko we na Teta baguhomba. Gael ati none birangiye ari upfuye? Teta ati menya nkwiye guseka cyane pe, kuko Imana yadukijije ikintu gikomeye. Uriya mukobwa si umuntu ahubwo ni inyamaswa. Imana imbabarira ariko rwose njye ndumva nishimye. Ubwo Gael ati nese Shyaka kuki wishyize mu bibazo kubera njye na Teta? Wari kumpamagara ukambwira nkirinda utiriwe ukora biriya byose wakoze. Shyaka ati gukemurira ikibazo rimwe rega ni byiza, ubu ngubu mugiye kumera neza nabyo kuvuga ngo Liza icyatumye mbikora nyine ni ukubera urwango nangaga uriya mukobwa. Yarambeshyeye cyagiye birambabaza ku buryo nabibitse mu mutima nkavuga ni ngomba kuzamwishyura na nyina, kandi narabimubwiye. Rero nyine yagombaga gupfa. Ubwo Teta ati ntabwo nabona uko ngushimira rwose pe, wakoze. Shyaka ati nta kibazo Teta. Teta ati nese nta kibazo gikomeye wagize? Shyaka ati meze neza nta birenze nyine byambayeho, kandi mwakigendera nta kibazo. Gael ati reka tugende, ejo tuzaza kukureba nyine ukuntu umeze niba ugihari, kandi nutaha uzaduhamagare. Bahise basohoka maze Teta ati umuntu umeze nka Shyaka kuko wamukura hehe? Gusa nyine ngiye ndumiwe pe, menya ntazajya no gushyingura. Gael ati tugomba kujyayo, ndetse rwose mu b'imbere cyane kuko ni twebwe tuzi ibyo dukize. Hagati aho ariko nyine nshaka kujya ahantu nyine nabonye akazi, sinzi niba waza tukajyana. Teta ati nta kibazo reka tugende, ariko nyine hari ikintu nshaka kuba nakubwira kijyanye na papa. Gael ati papa wande se? Teta ati papa wanjye na Tona. Gael aramubaza ati muramugira se? Nta kibazo rwose uze kumbwira. Hagati aho tugarutse kuri mama Liza na papa Liza, bageze mu rugo maze bicara mu cyumba, ari nako kandi mu rugo hakomeza kuza abantu batandukanye baza kubasura. Ubwo mama Liza ati ubu umwana wanjye bagiye mu mahanga none yagiye ahandi, ntituzongera kumubona koko? Ni kuki Imana yemeye yuko ibintu nk'ibi ngibi biba koko? Habuze gupfira mukobwa utagize icyo amaze yuhakanye nyina, hapfa umwana wanjye koko? Liza yacumuye iki ku Mana koko ku buryo akwiye gupfa? Papa Liza ati mbabarira wa mugore we uvuga amagambo makeya kuko ibyabaye byabaye kandi rwose amagambo ntaramugarura. Mama Liza ati ese wowe ikintu cyose kizajya kiba uvuge ngo ibyabaye byabaye? Umwana wacu yapfuye ariko ngo ibyabaye byabaye? Wabifashe nk'ibintu bisanzwe kandi ntago ari ibintu bisanzwe. Ndabona njye nta nicyo bikubwiye. Papa Liza turagira ngo se ndire? Mama Liza aturize se byaba bitwaye iki? Ntiwabuze bucura bwawe? Papa Liza ati bucura wananiye se? Bucura w'umwicanyi, bucura w'umunyeshyari, bucura agateranyamiryango, ubundi koko mu by'ukuri ndize byamugarura? Ubwo se aho wahereye urira wigeze wumva bakubwira ngo wa muntu wanyarazutse? Ubundi umuntu ungana nawe koko ararira amasaha 5 agashira? Ibyabaye birababaje yego cyane, kuko nyine twabuze umwana, ariko nyine kurira si umuti. Byibuza nyine ihangane uzarire turi kumushyingura. Ubusa abantu bari kuza hano koko barabona ukomeza kurira bavuge ngo iki? Agahinda si ukurira ngo uboroge, kuko nanjye rwose agahinda ndagafite. Mama Liza ataha kaniturize gusa nyine niwanabyumva rwose kubera yuko birababaza cyane. Amezi 9 namutwise
kongeraho n'imyaka yari amaze kuko byose biba impfabusa nta n'umugabo ashatse ngo amena kuzukuru. Papa Liza ati yego ndabyumva nyine birababaje cyane kuko nyine buri mubyeyi wese arabyara akifuza kubona umwana we nawe yabyaye, ariko se ko Liza kandi yari yaratunaniye aho gutuza ngo ategereze uwo Imana izamuha, yabaga ashishikajwe no gutandukanya abakundana. Ngenda cyarimo kwibaza ubundi iriya mpanuka yaba yagiye hehe. Mu gitondo cya kare koko we na Tona bari mu modoka, noneho kandi aho impanuka yabereye sinumva n'ukuntu yaba yahageze. Duhombye umwana, ariko kandi uriya mwana yari ikigeragezo ku bandi. Mama Liza ati ndekera umwana se nyine aruhuke neza, wamuvuze n'aba ari muzima none yanapfuye ntabwo wamuha amahoro, niye wabonye koko bavuga nabi umuntu wapfuye. Papa Liza ati njyewe se mvuga ibyo atakoze, mushimira ibibazo yateje hagati ya TETA na GAEL, mwifuriza ijuru atararikoreye akiri mu isi. Imana yego niyo igena rwose byose ize kumuha ibimukwiye. Mama Liza ati umwana wanjye disi ni ukuri nzamukumbura. Papa Liza ati se ubundi ubwo uribuka amagambo yavuze ejo ngo uyu munsi harapfa umuntu ngo kandi nawe urabasha guhagarika urwo rupfu. Mama Liza ati kandi koko di umwana wanjye yari yatashywe n'urupfu pe. Ubwo umugore arongera akarira cyane maze ati ubu se ko yari azi yuko harapfa umuntu kuko atirinze koko, none reba niwe wapfuye, nta nubwo rwose iminsi yasubira inyuma byibura ngo urupfu ruhagarare. Papa Liza ati nyine Imana imwakire. Ubwo tugarutse kuri GAEL na TETA, bageze hamwe GAEL azajya akorera nuko binjira muri ofisi azajya akoreramo. TETA ati se ko mbona ugiye kuba umukire hakiri kare, ubu uzajya wicara muri iyi ofisi? GAEL ati cyane rwose. TETA ati ese ubundi uwo mugabo kuki ari weho yahisemo? GAEL ati nyine ni Vicky waduhuje, nyine ararwaye cyane ashaka kujya kwivuriza hanze, niyo mpamvu nyine yashakaga umuntu yasiga ku bintu bye. Ubwo TETA ati nese uzabishobora? GAEL ati yego ntabwo bikomeye. Ubwo TETA aramubwira ati rega ndabona tugiye kubaho neza, uzajya ugenda mu modoka utaye mu nzu nziza wagira ngo neza wabaye minisitiri. GAEL ati nanjye ntabwo mba ndi kubyumva neza, hari igihe rwose numva bishobora kuzaba bibi pe. TETA ati we yahumura ntabwo bizaba bibi. GAEL ati ngambwira nyine ibya papa wawe na Tona. Ubwo TETA ati ko ari inkuru ndendera, yaratangiye aramubwira byose uko byagenze, nuko ati nyine uwo mugabo yatubwiye kandi nyine numvise ari umunyakuri, gusa nyine nkibaza impamvu mama yatubwiye ngo ntituzigere dushaka papa wacu kuko ngo ntabwo yigeze adukunda. GAEL ati urumva se ubundi yari kubabwira iki kindi? Mama wanyu yego yarababaye cyane rwose kuko yari azi yuko papa wanyu yamutaye, kandi nyine ukurikije inkuru mbwe ya papa wawe birumvikana nyine yuko atigeze abata, ahubwo nyine yakoze nk'undi mugabo wese ukunda umuryango we. Yabonye mama wawe nyine atari kumwemerera kujya gushaka akazi, abona kandi inzara ikomeje kumera nabi, maze ahitamo kugenda atavuze akorera amafaranga, maze agarutse arababura. Ngewe rwose ndumva nta kosa papa wanyu yakoze. TETA ati ku buryo se twamubabarira? GAEL ati cyane rwose kuko rwose aranabakunda. Ibaze ko nyine atigeze ashaka undi mugore cyangwa se ngo abyare. Impamvu nyine nta yindi nuko yahoraga afite icyizere yuko azababona mukongera mukaba umuryango. TETA ati yego nyine nibyo, ariko nyine ndumva niteguye kumera nk'umuntu ufite se. GAEL ati kandi mbere warabyifuzaga. Ese ubundi ni uwahehe? Mumbwire neza. TETA ati arakuzi yewe yitwa Charles. Ubwo muri ako kanya Charles ahita yinjira arabasuhuza maze ati TETA umeze ute se? TETA ati meze neza. Charles ati numvise ibyabaye, nabuze umwanya wo kugera kwa muganga ngo ndebe Tona, ariko nyine ejo nzajyayo kandi rwose ngiye ndizera yuko ameze neza. GAEL nari nzi ko kuza wabiretse, ariko ni byiza yuko waje. GAEL ati yego nagombaga kuza kuko aka kazi rwose ni ingenzi. Charles ati yego nibyo. Hagati aho kandi nishimiye rwose kubona muri kumwe, buri umwe nari muzi ukwe, rero nyine kubabonana rwose ni byiza muranaberanye. GAEL ati turakoze, ariko nyine hari ibyo namenye ntarinzi, ngo ni weho data bukwe? Charles ati yego rwose, ariko nyine ntago TETA na Tona baranyemerera kwitwa papa wabo, rero nyine ubwo ngubwo ni nkaho nari so bukwe. Nababwiye nyine uko byose byagenze, nubwo nyine batabyakiriye neza, kandi nyine ndanabumva kuko rwose ntago bari biteze kuzahura nanjye,
ariko njye namaze imyaka myinshi rwose mbategereje nkora kugira ngo nzabaho ibyo nagezeho byose, na cyane yuko nabasize ari byo ngiye gushaka. Nibanyumva rero rwose bakambabarira nzabyishimira, ariko kandi nyine nanone nibatambabarira nta kundi nzihangana, gusa nyine ndahari ku bwabo. Gael ati bazakubabarira. Charles ati bazabikore bibarimo. Gael, ejo nukuza ugatangira akazi rero, ariko utanabonetse nta kibazo kuko nyine mugomba kwita kuri Tona. Gael ati nzaboneka humura. Charles ati okay, uzaze nyine utangire, uzahasanga umuntu uzakumenyereza nyine nko mu minsi 3 ya mbere, nyuma nawe nyine uzaba uzi nyine icyo ugomba gukora. Imodoka y'akazi irahari n'umushoferi arahari wayo, ubwo nyine nawe urare wimukiye muri ya nzu. Ejo mu gitondo umushoferi azaza gutware mu rugo, n'ibindi byose kandi uzajya ujyamo uzajya umubwira gutware. Njyewe rero reka mbe ngiye kuko ndumva naniwe cyane, nkeneye kuruhuka rwose kandi ejo nibwo nzagenda. Teta ati uzajya yese? Nako ntago bindeba nta kibazo uzagende. Ubwo Charles ati Teta ntukambwire nabi rwose, kuko binzamurira isukari rwose mwumva indwara mfite ziriyongereye. Yego sinabaye umugabo mwiza ku buryo wamvugisha neza nyine nkuvugisha papa we, ariko kandi nyine nanone ntabwo nabaye umugabo mubi rwose ku buryo wambwira nabi. Hari ahantu nyine nzajya kwivuriza hanze, ubwo nzajyayo mu mezi 2 ari imbere, ariko nyine nshaka kubanza ngaruhuka mu mutwe. Rero ejo nzajya mu karuhuko nyine nyuma nzajya kwivuza. Ubwo Teta ati nese naga karuhuko wakagirira mu Rwanda? Charles ati yego nabyo byashoboka. Teta ati ntuzagende rero, uruhukire mu Rwanda, wenda uzagende nyine ugiye kwivuza. Charles ati se kubera iki? Teta ati nyine sinumva impamvu wajya kure y'abana bawe kandi nyine wari umaze imyaka myinshi ubategereje, ndumva utagenda. Charles ati ntago nzagenda kuko bimbwiye. Ngana nacyo reka mbe rwose mbiretse turi kumwe. Ubwo umugabo ahita agenda. Gael atabaza Teta ati nese wamubabariye? Ubwo Teta ati nese niba nabasha kubabarira abandi bantu, ni kuki nababarira umuntu kuko wambyaye? Nta mama ngira nindangiza nirengagize na papa kandi anarwaye? Ntabwo yego biranzamo neza, ariko nyine ni papa akwiye imbabazi rwose. Kuba aretse kugenda rero rwose nabyo binyereka yuko ashishikajwe natwe. Gael ati uriya mugabo ni umuntu mwiza cyane rwose Teta, ubanza aricyo kintu mama we yari yaramukundiye. Teta ati none yapfuye batongeye guhura disi. Tona we warahemutse pe. Ubwo iminsi yaragiye icaho, Tona kandi ubwo yari akiri kwa muganga atameze neza. Ubwo kandi gushyingura neza nabyo birarangira. Gael na Teta bameze neza rwose, ubona yuko nta kibazo. Ari nako kandi Teta akomeza kumenyerana na papa we, banakomeza kwita kuri Tona uri kwa muganga. Ubwo tugaritse kuri Teta ari kumwe na Gael, bari kumwe na mama Gael ndetse kandi Vicky na Charles bahari bari kwa muganga bose bategereje. Vicky arababwira ati nizere yuko Tona tugiye kumucyura kubera yuko amaze igihe kinini hano mu bitaro, kuva yakora impanuka ahora mu buriri bwa hano ntasohoka. Charles ati turamucyura amaze koroherwa. Mama Gael ati ndizera yuko yize isomo rwose kuko ni igihano Imana yamuhaye. Gael ati mama reka kuvuga ibyo bintu, igihano se yakoze iki? Mama Gael ati ntago si impanuka yabaye ari we bari baje kugonga, kiriya ni igihano ahubwo nyine Imana yamuhannye gake, yari ikwiye no kumuhanira n'urupfu rwa nyina. Ubwo Charles ati tuje kumureba ngo tumucyure, ntago tuje kuvuga ibibi yakoze. Ubwo muganga araza arimo gusunika Tona mu kagare, bose bamukubise amaso barikanga. Nuko Teta ati Dr, kumuzanya mu kagare se ntago aragira imbaraga zo kwigenza? Dr ati suko bimeze ahubwo nyine. Ataragira ikintu ababwira, Tona muca mu ijambo ati igendere muga ndabibibwirira. Dr atoke nta kibazo urwara ubukira, kandi rwose nyine namwe mukomeze kumwitaho kubera yuko arabakeneye cyane rwose, kandi ikindi nyine ako kagare turagakeneye kuko mu byo dutanga ntago akagare ko karimo. Ubwo muganga yise agenda maze Teta ati ubundi sara ko twamusabye Tona haguruka ariko ubundi tubaha akagare kabo. Tona ati ntago nabibasha. Nyagasani bose bahise barebana maze Vicky ati gute se
guhagarara ntabwo bibasha se ngufashe. Tona ahita turikarira cyane maze ati guhaguruka no kugenda ntabwo nabibasha. Vika ati nyine gute utabibasha? Charles ati Tona dusobanurire neza nyine kandi wirira dore wakize ugiye gutaha. Mama Gael ati anamazirega n'iminsi aryamye nahaguruka agende nta kibazo turaza kumufata najya kugwa. Ubwo Vika ati Tona haguruka rata. Maze Tona ati wapi ntabwo nabibasha. Vika ati kandi ndaba ngufashe. Tona ati ntabwo nzongera kubasha kugenda kubera impanuka. Nyagasani bose bikanga maze Tona arakomeza arababwira ati nyine nibyo dogiteri yaragiye kubabwira, impamvu nyine amaguru yanjye yose yagize ikibazo nzajya ngendera mu kagare. Umukobwa ahita turikarira cyane maze ati ndabizi ibingibi ni igihano cy'ibyo nakoze byose, natumye mama yiyahura nuko kandi mfatanya na Liza nyine bagonga TETA, ndangije ndongera mfatanya na Liza kandi gushaka kugonga GAEL. Rero iki ngiki ni igihano rwose cyabyo. TETA na papa Liza barambwiye ngo nzaba ikimuga cyangwa se mbimpumyi cyangwa se ngo mo kimwe mbikiragi, none birabaye. N'abandi bantu bose bamenye ibintu nakoze baramvumaga, numvaga nyine ari ibintu bisanzwe, nanabikoze nzi yuko Vicky namenya mama azahita nyanga, none rwose dore igihano ni iki ngiki, sinzongera kugendesha amaguru yanjye ukundi. Nyagasani bose baracicitse ntihagira umuntu n'umwe uvuga. Umukobwa arakomeza aravuga ati nshaka kwigira mu cyaro nkasaba imbabazi abantu bose ngiye rwose bari baziranye na mama ndetse n'abandi bose bababajwe n'ibyo nakoze. Ndabizi nubwo bitazatuma nongera kugenda neza, ariko nyine wenda ntabwo bazongera kumvuga nabi. Ubwo Vika ati nibyo ngibyo nahoze nifuza rwose Tona. Yashakaga yuko rwose uzajya gusaba imbabazi abantu bose bo mu cyaro wababaje, nubwo nyine ubitekereje ingaruka z'icyaha wakoze zamaze kukugeraho, ariko nta kibazo. TETA ati twiteguye kuba twanaguherekeza rwose Tona. Mama Gael ati cyane rwose tuzamuherekeza. Kuba utazongera kandi kugenda nta kintu bivuze, icyambere ni uko wamenye ko ugomba gusaba imbabazi rwose kandi amaguru si yatuma umuntu yishima. Ubwo Tona ati na papa sazaza. Charles ati yego nta cyambuza kuza. Tona ati nizere ko nagiye kubabera umutwaro. Vika ati oya. nta kintu kibabaza mu buzima kikanashingura umutima nko gukunda n'ukundwe, nko gukunda n'ukundwe. Ubwo haciyeho iminsi maze bose baherekeza Tona mu cyaro kujya gusaba imbabazi abantu bose bari baziranye na mama we. Ubwo kandi ibyo ngibyo birarangira n'iminsi ikomeza gucaho. Tugarutse hamwe Gael yari yimukiye. Ubwo kandi abayicaye ku irembo ari kureba muri telefone, nuko Vicky ahita azanuka ati Gael wihangane nyine mbasuye mbatunguye. Gael ati nta kibazo. Vicky ati hanyuma se uhugiye mu biki muri no minsi? Gael ati nyine ndimo kureba ahantu heza nyine umuntu yakorera ubukwe. Vicky ati ngaho ninde se kandi ufite ubukwe? Gael ati nawe, ariko nyine nshaka yuko njye na TETA tubukora. Vicky ati mbega wowe mushaka se gukora ubukwe mutatubwiye? Gael ati oya nyine TETA nabyo ndamubwira, ahubwo nyine ni ngewe rwose umaze iminsi mitekerezaho, ariko nyine nshaka kubimubwira uyu munsi, ibintu rwose byo kuba ingaragu ngiye nabirambiwe. Vicky ati ariko rwose ni nabyo tugomba kuba abantu b'abagabo, reka tuzakorere nyine ubukwe icyarimwe kuko rwose tuzaba dushatse abagore b'imanga. Gael ati ako kana ariko uziko kaba ariko njye ndatunguye cyane nyine, mu by'ukuri ibintu bintunguye ni ukubera ukuntu we na Tona nyine mutakivugana cyane, nari nzi ko no gutandukana byarangiye. Vicky ati nyine Tona abanyirengagiza, menya azi ko ahari nyine kuba yaragize ubumuga byatumye ndeka nyine kumukunda, kandi rwose ngiye sinamureka. Nyagasani Gael ati ubundi rego urwo ni rwo rukundo. Vicky ati ninakwereka kuba umugabo bimera. None se Gael gahunda y'ubukwe nyine ubwo tuyipange ryari? Gael ati nyine gahunda y'ubukwe ni ukuzabukorera nyine ku munsi umwe n'ahantu hamwe. Vicky ati tuzatera ivi ryari se?
Gael ati sha ibyo ngibyo rwose byo si ibyanjye, ngewe ibintu byo gutera ivi sinjya mbitekereza. Ese ubundi nateye ivi ntabwo ubukwe bwaba? Vika ati yego bwaba, ariko nyine biriya bigaragara neza. Ugomba gutera ivi ukamusaba yuko nyine mubana, maze bikanabonwa n'abantu bose. Nyine inshuti n'abavandimwe bakabona yuko nyine wateye ivi, kandi nyine ko n'umukobwa yakwemereye nyine yuko azakubera umugore. Biriya bintu nyine ni sawa cyane man, kandi rega umukobwa mwiza aba agomba gutererwa ivi. Gael ati yewe sinibona mfukamye pe, ariko ntacyo bitwaye nyine ubwo twabikora kandi nyine ku munsi umwe. Vika ati ntiwumva se, noneho nyine reka dushake nyine ahantu heza bahategure, dutumire n'abantu bakeya nyine bashoboka, ubundi tuze gutera ivi. Gael ati impeta se ziri he? Vika ati tujye kuzigura. Gael ati koko se? Vika ati mani reka tugende, ahubwo tunarare tunateye iryo vi rwose birangire bive mu nzira. Gael ati hey twagiye. Ubwo nta kindi cyabaye, abasore bahise bajya kugura impeta, nuko maze ku mugoroba haragera, bari bateguriwe ahantu heza rwose batumiye n'inshuti zabo. Nuko Gael aterera ivi TETA na Vicky ariterera Tona, hadaciye n'iminsi ubukwe nabwo buraba. Nyagasani ngiye mbuze nicyo narenzaho, kubera yuko urukundo iteka ruhora rutsinda. Reka twese duhurire muri comment maze mumbwire ukuntu muri kubyumva. Niba uri mushyano kandi akaba ari ubwa mbere wumvise ijwi ryanjye ukane kuri subscribe kugira ngo udacikwa n'inkuru z'urukundo mbagezaho umunsi ku munsi. My name is Alpha Sam and make sure to subscribe. I love you all guys. Thank you.